igitabo cyo kubara igice cya mirongo itatu na gatandatu amategeko yo kurongorana kw'abakobwa ba selo n'abandi nk'abo abatwari bamaze yabase kuruza y'umuryango w'abuzukuruza ba gileade imwe n'emakire wamanase wo mu miryango y'abayosefu bigira hafi bavugira imbere ya munsi n'abakomeye nibo batwari b'amazu yabase kuruza b'isiraheli batinya witeka yategetse ndatabuja kugabanisha igihugu ubufindo agira abisirahire gakondo kandi ndatabuja yategetswe n'uwiteka guha abakobwa ba serofehadi mwene wacu gakondo ye kandi niba n'umuntu wese wo mu yindi miryango y'abisirahire gakondo yabo izakurwa kuri gakondo yabasohokuruza yongerwe kuri gakondo y'umuryango bazashakamo nuko izaba ikuye ku mugabane wa gakondo yacu kandi umwaka wa bisiyeri wa yubire ntusohora gakondo yabo izongerwa ku y’umuryango bashatsemo ni uko gakondo yabo izaba ikuwe k'uyu muryango babasobokuruza munsi ategeka bisiyeri ategetswe n'uwiteka ati umuryango wa Yosefu waburanye iby'ukuri iri ni ryo tegeko Uwiteka ategetse ku byabakobwa abakobwa ba selfahadi ati ''azarongorwe n'abo bashatse ariko bashake bashakyeho umuryango umuryango abasekuruza ntihazagire gakondo y'abiseye iva mu muryango umwe ngo ige mu wundi ahubwo umuntu wese wo mu israel agumane akaramata gakondo umuryango w'abasekuruza'' umukobwa wese uzagira gakondo yo mu muryango wa wose azarongorwe n'uwo muryango wo mu muryango wa sekuruza kugira ngo umuntu wese wo muri israel agire gakondo yaba sekuruza nuko ntihazagire gakondo iva mu muryango umwe ngo ijye mu wundi kuko imiryango ya bisi seli yose izabikwiriye kugumana akaramata gakondo yayo ku witeka yategetsemo se aba ari ko abakobwa ba sero babigenza Mahira na tirusa na hogira na miruka na noa abakobwa ba sero barongorwa n'abahungu ba base wabo barongorwa n'abo mu miryango y'abamanase imwe Yosefu gakondo yabiguma umuryango urimo umuryango wa se ayo ni yo mategeko n'amateka w'iteka yategekeye abisirene mu kanwa ka munsi bari mu kibaya kimowabo kinini kuri yorodani ahateganye n'iyo ariko